inama y'umunsi. Akanyamasyo na Scorpio birimo biganira hafi y'uruzi. Akanyamasyo kati, hano turi zuba ndabona rimeze nabi. Ngerekane yambukire nge hakurya hariya munsi ya kiriya giti hanyuma mbe nugamye izuba. Scorpio nayiti, ubusenge ko ntabasha kwiyambutsa uruzi, uransiga hanjye nyine. Akanyamasyo kati, ugushaka uko wirwariza nawe wirwane ubashe kwambuka. Scorpio nayiti, ariko subwo wambabariye ukantwara ku mugongo tukambukana. Akanyamasyo nako kati, reka reka izo nzuzurota zisubiza aho zikuye, nguhetse ku mugongo wanduma atukansiga ubumara. Scorpio iratangara iti, kanyamasyo nawe ntugakabye, ujye ushyira mu gaciro, urumva nakuruma nte kandi umpetse ku mugongo, ko ndamutse nkurumye twese twahita tugwa mu mazi tukarohama. Scorpio iti, urumva naba ntekereza koko ndamutse nkurumye kandi nzi kuri kunyambutsa uruzi, uramutse urohamye nanjye narohama. Ati, nkurumye naba nguhemukiye, kandi nguhemukiye nanjye naba nihemukiye. Akanyamasyo kabitekerezaho kati, wa mugani ndumva ufite rezo, undumye twembi twarohama, naba nguhetse ku mugongo undumye twembi twarohama. Scorpio yurira umugongo w'akanyamasyo, byombi byambuka uruzi bigeze hagati. Scorpio iruma ka akanyamasyo, byombi bigwa mu mazi birarohama, byombi bimanukana hasi mu ruzi ku ndiba. Nuko akanyamasyo kiturije hasi mu ndiba y'uruzi kabwira Scorpio kati, nyemerera nkubaze ikibazo kimwe. Scorpio nayiti, mbaza. Akanyamasyo kati, mbere yuko nemera kukwambutsa wanyijeje kutari bundume, kuko nawe waba urimo kwihemukira uramutse undumye. Ati, none kuki wabikoze, kuki wandumye kandi ubizi neza ko twembi turi buruhamane mu ruzi? Scorpio iti, buriya sinzi impamvu nanjye nabikoze, ahubwo nuko ariko ndemye, niyo kamere yanjye, sinshobora kubireka, ntago bishoboka ko nabaho ntaruma, ntibishoboka. Inama y'umunsi. Hari abantu bameze nka Scorpio bahemukira abandi babizi neza ko nabo bari kwihemukira, ariko kuko ariko bameze ari nayo kamere yabo, nta na kimwe cyabasha kubahindura. Hari umuntu mubana akakwiba, abizi neza kuri bumenye ko ari we wakwibye, kandi azi n'ingaruka zizaza nyuma yo kukwiba, abizi neza ko ari kwihemukira, ariko akanga akabikora kuko ariyo kamere ye. Agahemuka nawe abizi neza ko arimo yihemukira, kuko niyo kamere ye, ntago yabireka, niko aremye. Nyuma akakugarukira akaba yagusaba imbabazi ukazimuha mukongera mukabana, ariko nanone akanga kongera akaguhemukira, kuko niyo kamere ye. Twese dukora amakosa, twese turahemuka. Hari abihana bagahinduka bamaramaje, ariko hari n'abadahinduka. Mu bantu mubana baguhemukiye ukabababarira, ujye witonda ubanze ushishoze, urebe niba ari babandi bihaniye kureka babiretse burundu, cyangwa se ari babandi bafite umutima umeze nk'uwa Scorpio badatana no gukora ingeso mbi. Nubwo wabigisha inshuro ijana badashobora guhinduka, wirinde abafite kamere nk'iya Scorpio batazakuruma bwa kabiri, ukongera ukarohamana nabo nanone. Nutakwambuye burya aragukereza. Oye, si yo yari inama y'umunsi, ngewe na Claudette Nsengimana.